Hello friends, mbaye ikaze cyane kuri Snowden TV show. Uyu munsi ntabwo bisanzwe. Uyu munsi kamera zacu twazimuriye ku ruzi ahazwi nka Miami Beach, akaba ari uruzi rugabanya umurenge wa Masaka n'umurenge wa Kanombe. Nk'uko mubibona rero, hano mu gihe cya summer cyangwa se mu gihe cy'impeshyi haba ari urujya n'uruza rw'abantu mu by'ukuri, aho urubyiruko ruza kugira ngo rwirire show, ruza kugira ngo mu by'ukuri rwoge, bityo rubashe kuba rwagira ubuzima bwiza. Bakunzi ba Snowden TV show, mu by'ukuri niba ari bwa mbere ukigera kuri ino YouTube channel, please ndagusaba kora subscribe, ufungure inzogera, ujye muri like, utere comment, utubwire uherereye hehe, kugira ngo igihe cyose Snowden TV show dushyize ikiganiro ujye ukibona mu ba mbere. Kuri Snowden TV show rero, nk'uko mubibona, turi kumwe n'umusore, tugiye kumusuhuza. Umusore, wiriwe neza? Wiriwe neza. Umeze mute? Umeze neza kabisa. Tubasanze mu by'ukuri murimo murarya live hano kuri Miami Beach. Mu by'ukuri uratangira utwibwira, mu by'ukuri kugira ngo abakurikiye Snowden TV show babashe kuba bakumenya. Murakoze. Banyita Niyodusenga David. Okay, David, mwaje muturuka hehe? Twaje duturuka hano i Masaka mu Biryogo. Usanzwe uri i Masaka n'ubundi. Okay, mu by'ukuri hano hantu mu gihe cya summer tubona hari urujya n'uruza rw'abantu mu by'ukuri. Gira ngo abadukurikiye, abakurikiye Snowden TV show, nk'uko mubibona hano hari uruzi, harimo abantu mubona barimo bogamo, mu by'ukuri ni urubyiruko. Tujya tubona uburyo muri summer, mu gihe cya summer, abantu baba bamanuka ari benshi baza kuri runo ruzi. Ese mu by'ukuri nkawe, mu by'ukuri nk'urubyiruko, ni iki kuza kuri hano ku ruzi bigufasha iki? Kuza kuri runo ruzi, urabona ni igihe cy'akazuba n'akavumbi. Amabobezi tuba twayabuze, tukaza kuyashakira mu ruzi kabisa. Okay, none se ngewe ntekereje wenda urabona hano ni ku ruzi, ntabwo nizeye umutekano waho, ntabwo nzi nimba ari safe. Mu by'ukuri ushobora kuba wazamo ingona cyangwa se imvuzi zikazakugira nabi. Mu by'ukuri niki kigutera kuza hano ku mazi kandi ukajya muri pisine? Aya mazi ni amazi meza cyane akonje, kandi ni amazi magari. Urumva izo ngona ntabwo zaza ahantu hahurira abantu benshi cyane. Okay, ubundi se wenda akabazo k'amatsiko, haba hari ibikoko bidasanzwe biba muri aya mazi mwamuzi? Tujya twumva ngo harimo nk'imvubu, ariko nta wari wayibona muri twebwe. Bakunzi ba Snowden TV show, nk'uko mubyumvishe avuga ko ikintu gituma aza kuri aya mazi cyane ari ukubera ko haba hakonje. Ngira ngo nk'uko mubizi, abahanga bavuga ko mu by'ukuri ahantu climat iri ahantu ku nyanja, climat iri ahantu iba ari ahantu hakonje cyane, bityo mu gihe cya summer akaba ari ahantu heza ho kujya. Mu by'ukuri wenda ngiye nkubaje nk'ikibazo, ese mu by'ukuri wenda mu buzima busanzwe waba ufite akazi waba ukora? Ndakora, mfite akazi. Mukora iki? Turi abamotari. Uri umumotari. Mu by'ukuri niba numvise neza, abamotari ni bamwe mu bantu dufite mu kino gihugu cy'u Rwanda bakora amafaranga menshi. So, kuri uwo mumotari kandi ukaba ukora amafaranga menshi mu buryo bugaragara, ni iki cyatuma ngende nkawe mu by'ukuri nahitamo options ebyiri? Hari ukuba naza kuri aya mazi cyangwa se kuba najya mu by'ukuri nk'ahantu hari pisine. Ese mu by'ukuri kubera ko utajya kuri pisine nk'ahantu heza hatunganye hari se, mu by'ukuri ukaza hano ntabwo ufite ko warohama? Urumva aya mazi aba akonje, akonje kandi ni amazi meza cyane magari. Kenshi n'amazi ya pisine ntabwo aba ari amazi magari ku buryo wakwisanzuramo. Ngira ngo niba numva neza, uba ukeneye ahantu hagari ho kwisanzurira. Kwisanzurira. Yego. Mu by'ukuri rero nk'uko mubibona ntabwo ari we wenyine, hari abantu benshi cyane pe, hari abantu benshi cyane, hari urubyiruko, hari urujya n'uruza rw'abantu. So, tugiye kuganira n'abandi batubwire mu by'ukuri ni iki gituma bakunda kuza hano kuri Miami Beach. Okay, musore, umeze neza? Meze neza nawe? Yego, amakuru yawe? Ni meza. Witwa nde? Njye nitwa Iragena Gilbert. Gilbert, mu rugo ni hehe? Mu rugo Yego. ni hano i Masaka mu Biryogo. Uri umwe mu rubyiruko tubonye hano kuri Miami Beach, bityo Snowden TV show yifuje kwegera kugira ngo mu by'ukuri ikuganirize. Nk'urubyiruko kabisa turabona uri umujene, urasobanutse, wabona n'amafaranga. So niki gituma uza hano kuri Miami Beach aho kugira ngo ujye kuri pisine, cyane ko hano hantu ugiye kuri ngiye mbona hatizewe? Impamvu umuntu aba yaje nka hano nyine ni ukuvuga ngo nka pisine nyine iba ifite nk'igiciro runaka nyine, kuyijyamo nyine biba bisabwa, kandi aha ngaha urumva nyine aba ari rusange, nta kintu nyine bakubaza muri make nyine. Oh, ngira ngo ubushize ubwo nasuye ano mazi nasanze abaturage, ndetse bamwe bambwira ko babona imvubu. Yego. Ese ntago uba ufite ubwoba kwenda ko imvubu zakugira nabi? Ubu bwoba bwo ntibwabura. Ubwo nyine muri make nyine kujya muri ano mazi nyine ni nko gufata risk. Ubwo rero uri umwiyahuzi. Oya, nta bintu byo kwiyahura. Uri umwiyahuzi. Gusa nyine. Uko biri kose, iyo mvubu igaragara nyine mu masaha y'ikigoroba nyine, nta bantu bakiri muri ano mazi. Ariko ngewe impamvu uri umwiyahuzi, mu by'ukuri nahaje mu masaha y'igitondo, yari nka saa, nahaje ari mu masaa 1. Ngewe imvubu nayiboneye amaso ku maso, narayibonye pe, iri hejuru. None waje. Sibyo, mu by'ukuri nta na protection ufite, ni ukuvuga nta myenda ufite, ya myenda bambara bari ku maso kugira ngo umuntu atarohama. Muraza mukirohamo, ntabwo muba mufite ubwoba ko mushobora kubura irengero cyangwa se imvubu zikabagira nabi? Oya, ubwoba bwo wenda uko buba bumeze ntabwo ari bumwe nyine bwakubuza kujya mu mazi nyine. Urabugira bukaba buke, ariko nyine butakubuza kujya mu mazi ngo wiyogere, nta kibazo. Okay, bakunzi ba Snowden TV Show, nk'uko mubyumvishe, mu by'ukuri avuze ko ikintu gituma mu by'ukuri baza kuri aya mazi ngo ni uko haba hari akayaga, haba hari amahuhezi, haba hari ahantu hatuje cyane. Kandi koko ngira ngo nkanjye uhari, mu by'ukuri hari view nziza, akayaga kari kunkubita rwose, nkumva ni ahantu heza ho kuba umuntu yaza muri ino summer. Ariko se nanone ikindi kibazo nababaza, mu by'ukuri wenda nk'urubyiruko se, nk'abantu muba muri, urabona muri abantu benshi cyane, kandi ntabwo ndi sure ko abantu bose bari hano bazi koga. Mu by'ukuri haramutse hagize nk'umuntu uza w'umwana akarohama, niki, ni ubuhe bufasha watanga mu ba mbere kugira ngo ubuzima bw'uwo muntu buruhurwe? Njyewe nyine kuko nzi koga, ubwo nyine nanjye natera iya mbere nyine, nanjye njya kumurohora. Okay, uzi koga? Eh, cyane. Ntabwo ubeshye? Aha ntabwo mbeshya, ndagerageza. Koga urabizi? Cyane. Hey. Okay, bakunzi ba Snowden TV Show, njya nk'uko mubibona turi mu gice cya Masaka, ariko turebye view yo hirya, wenda urugero mberetse nk'iriya view yo hakurya hariya, hariya ni muri Kanombe, ariko none mu gice cya hano hepfo hariya herekeza ku Nyange. Ngira ngo nimureba neza ku gice cyo hakurya iriya mu misozi hari abandi bantu bariyo, sinzi nimba muri kubareba, ariko umuntu wenda yazoominga, sinzi niba murimo mwitegerezayo. Mu by'ukuri abantu bose turimo turaganira baza hano kuri Miami Beach, bari kutubwira ko igituma bahaza ari uko mu by'ukuri badashaka kwigondera swimming pool cyangwa se piscine, ikindi bikaba ari uko mu by'ukuri hari climat nziza ibereye kuba umuntu yaza koga. Mu by'ukuri wenda nk'akabazo k'amatsiko nababaza, mu by'ukuri ni nk'igihe kingana kimaze muza hano? Aha hantu? Njye haciyemo igihe kirekire kuko nakuriye inaha. Wakuriye inaha? Yego. Ngira ngo ntabwo ngenda nkunda kuza muri kano gace cyane, ariko maze iminsi mbona hano hari urujya n'uruza rw'abantu, abantu bazamuka abandi bamanuka. Icyo cyatumye numva mu by'ukuri najyana ikiganiro n'abantu ba hano kugira ngo mu by'ukuri tumare amatsiko abantu, cyangwa se niba babaye ari na heza dushishikarize n'abandi bantu kuhaza. Mu by'ukuri se aya mazi ya hano kuri Miami Beach ubona ari akahe kamaro afitiye abantu ba hano Masaka bahatuye, by'umwihariko nk'urubyiruko? Akamaro nyine afitiye nk'urubyiruko, wenda nka bamwe mu rubyiruko nyine, nk'abantu baba bazi kuroba, baraza nyine bakaroba, bakaba babona nk'ayo mafaranga nyine yo kugira utuntu tumwe na tumwe bifashisha nyine. Haba hari amafi aturuka hano? Eh, cyane, kuko Ndeba ari ubona akantu gatoya. Oya, kuko urabona nyine haba hari n'ubwato. Ubu hano habamo amafi? Eh, cyane. Iyo mungana kandi hoya se, ibyo ni ibikabyo. Ngira ngo usibye kuba hakorerwa imirimo yo koga, ariko hano urubyiruko rurimo batubwira ko mu by'ukuri hakorerwa n'imirimo y'uburobyi, aho kino cyuzi mu by'ukuri gifite runini abantu bo mu Masaka. Bitewe n'iki? Hari abantu baza koga, hari n'abakora umwuga w'uburobyi mu buryo bwa kinyamwuga. So, ngira ngo rero nimba wenda twitegereje neza turabona hari n'abantu bari guhinga. Ngira ngo nimba ureba hari hakurya hari umumama ufite indobo arimo aruhira imyaka ye. Ngira ngo nka Snowden TV Show nibidukunda tuza kumwegera tumuganirize, mu by'ukuri atubwira akandi kamaro runo ruzi rumariye. Bakunzi bo mwari muduteze amatwi, ngira ngo tuze ku musozi w'ikiganiro. Niba tujyanye kuri uno munota uri kukireba, kora subscribe, ufungure inzogera, ariko nujya muri comment utubwire ese uhereye hehe. Ikindi murabizi ko Snowden TV Show ikora ibiganiro bitandukanye: ubuzima, imyidagaduro, ubukungu ndetse na siporo. Mu by'ukuri rero ngira ngo ndabashimiye cyane aho twabonye muri kino kiganiro. Nakagaruka tuzabura muri video itaha. Mwakoze cyane, see you in the next video. Ciao, ciao.